guhitamo kurutsa abakinnyi birumvikana abategurira umukino wo kwishyura abagomba gukina n'ikipe ya Bugesera ko bagiye kubanza mu kibuga ntekereza ko icyatekereza cyane nyine icya visa imbere n'igikombe cy'amahoro nayo isezo icyava muri match cyo cyose ntekereza ko baraza gucyaca ariko baba bari mu rugo ubururu bukiganza niyo mpamvu ubona rero bambaye imyanya mike cyane ariko ibyo kwishimira nuko ndashimire Jean-Luc Eric Bakame yagarutse mu kimwiza muri Prince no kureme musaro cyane kabisa reka turebe rero Usengimana Faustin ambura passes cyane mu minota ya mbere ariko kwizera Olivier burya tabishakaga ariko subundi yarahagaze neza byari ngoma ko bari musanga hano nkaha byoha ntabwo akibikeneye muri iminsi njenge afite ibibaraga byinshi cyane agomba gukora matches zose kuko afite imbaraga infatigable cyane reka turi imbere ya Poli passes cyane vuye kwa Muhajiri ariya Lorenzo Cristiano akereza ko icyari gitego cyiza cyane. Wow, mega pass ndende. Mega déplacement. Ariko Mega rutanga ariko buryo hagaze neza. Mu byukuri ni gitego cyiza cyane. Iyi geste yo kuzamura ibiganza mu byukuri arubaha equipe ya mugizi wari we, equipe yabereye capitaine. Ubwo yanyuze muri APR abonye iyi geste yo bita Ndekwe Felix ku munsi weje ayikora. Aba yarayikoze. Ariko kwitego cya kabiri arabyanga aracelebra. Pasize cyane rero kuva kwa iyo bivuze 11. Remi ari mina neza cyane ariya umuntu witwa Mujyanama arahungiye twa rekuraga passe keza cyane imbere izamu by'ukuri ni byiza Olivier ni byiza kubona yongera kubona abakinnyi bava muri formation z'abatoza ama equipe Ondri ya dukuye kubona reka ture Mayor DJ Kibereza. Goal! Rudo single play! Arubwira tuwa twaye ibikombe byinshi biri pemesha arimo ni ikipe ya Lyon Sport. Ufatira amakipe akomeye nka APR. Ariko ndagutsinda kuko nagira ikiza. Sport uyu munsi mbyo kuri. Wuzirongera zirakubitwa rero hariya. Wow. Rayon Sport ubona kwikangutse mu byukuri ubona kwikangutse buryo bwiza bwiza cyane ntekereza ko Vidi cyanze kwivuna cyane cyane abonye n'ubundi nta kindi yakora umupira arawihorera ariko kuri Mayor Dinjek waruzamutse neza passe nziza cyane ya mata n'ubuki mu byukuri ibi ni ibyemezo bibirimo risque by'umutoza mu byukuri abatoza bakomeye Olivier afata ibyemezo nk'ibi akaba yaruhutse abakinnyi kubera circonstance equipe irimo ariko urabona uko yabanjemo Prince sinze n'abariyo bahise babyakira neza ariko ukuntu Samuel acukuye agapasse hariya. Wow, iminota mike cyane. Samuel acukuye agapasse mu byukuri. Wow, urakabona. Wow, aragacukuye anyibutse abasore nka Thiago Alcantara kitego nyina mukira sa n'ubundi cya Police FC pasi ya Majini nk'ino ubundi ya Samuel cyationa kadufatiye ngiye DJ kana kuyikanza Mayor DJ ubwo buryo rero bukomeye cyane Mayor DJ Zidane byamugoye cyo bita kudefanda aramugaraguye kweri arimo arahungetwa aramugaraguye Mayor DJ umunya Cameroon azige kugana no kwita gatero dosage kumenya kudepose umupira hanyaho place a deuxième poton akora ku mupira ugemo oh bakana ariko ari rouge direct bona nabanje kuroba umuntu witwa Aime amwambitse ikanzu ayi ni rouge ni rushya ahubwo amwambitse kanzu akomeza amupa ari bintu kera bajyaga bavuga ni rushe n'urushya ubundi Celestin ihangana rushe n'urushya oh ni rushe c'est rouge c'est un rouge mérité rushe n'urushya ni carton rushya oya no quand même non umupira aba mu fair play ariko kera muri championnat z'abantu batagize ni carton rouge mérité oh Martin Fabrice n'abaga ko baye très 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 naïf iyo na na inje nyine ni bigi bo expecting amuje kuri aracyafite fresher avuye hanze akeneye kuba cenga fika cyane neza cyane na Vidic Vidic akina kwa Muhaji hakire hakina gutungura shiramo matematika shiramo passe cyane hariya rero yari cyese kwa Twizera Imana Onezi mare kura ro please shot ya tari kabisa tukwitamo ni shot ryiza ry'imoso rya Onesme ariko mbega save ya Kwizera Olivier Kwizera muri mikino 5 ya Rayon Sport iheruka impeccable never pass ya mazi shot umuntu twika ariko wow ntabwo yavunitse amaboko yavunitse akaguru ibingi bikunda kubibona mu byukuri uryo rwa no kubona ibintu nk'ibi save
Manchester United utayizamu mwiza w'umunyarwanda kumuzamu mwiza w'umunyarwanda Willy Esombare Andre Onana cyangwa umwe bari batatu bane batana kusanya defense shot oh no Onana mega machenga meza ngo byagora umuzamu bakame uzemo umutsiariya ariko dore elimination do buryemi nabakinyi cyabari gitego cyiza cyambere muri championship a te frappe vita musa byera to gatembagara hasi aragaruka aragaruka arakwica musa esenu basifika cyiza zamu umuntu witwa sha Real Sport akoresha neza Real Sport navuga ko wenda merita gibirenze bariko bitego byabuze police